Muri iri somo tugiye kwiga icyo Excel yita data validation, nayo turayigaho agace gatoya kuko turi hafi kugakenera. Nk'uko tubizi, mu Rwanda dufite intara eshanu, hanyuma turifuza gukoresha data validation. Iraza kuza kudufasha iki? Reka tubirebe. Dufite intara eshanu. Izi nizo ntara dufite mu gihugu cyacu. Noneho turashaka gukora akantu kazajya kadufasha ku buryo nitugakandaho lisite yazo iri bumanuke, tugahitamo iyo dushaka. Iyi lisite gutya imeze gutya niko tuyishaka ko ikurikirana, cyangwa se reka tubitondeke dukurikije alphabet, nta kibazo. Hanyuma turashaka ko ako kantu ka lisite kari buze hano. Turaza tujye muri data, hano hari data validation, dukande hano, dukande kuri data validation, hanyuma dukande hano dukore kuri lisite. Iraza nko kutubaza ikibazo ngo: "Ese ko umbwiye gukora lisite, none ibyo nkora mbikure hehe? Si iyo lisite ushaka iri hehe?" Ushobora kuza ugakanda kuri aka, hanyuma ugaselectinga utu ngutu, ugakanda kuri enter, bikaba bigiyemo. Ni nko kuvuga ngo uhereye kuri A2 kugeza kuri A6. A2 twarabibonye ukuntu bita amaseri muri Excel, kugeza kuri A6. Aka kantu kameze nk'idolari tuzakavugaho, gakora umurimo munini cyane mu mibare tuzagenda dukora. Ugakanda kuri OK, tayari byagiyemo. Ngiyi validation list cyangwa se data validation list yawe. Ariko rero hari ubwo bitaba ngombwa ko ubanza kwandika ibintu ku ruhande kugira ngo uze kuza kubiterura. Tuvuge urashaka gukora validation list wenda irimo yes na no, yego na oya. Urugero nk'ibibazo wenda njyewe ndi kubazwa: "Ese uri umugore? Ese uba i Kigali?" Urashaka gukora validation list ariko ntukeneye kubanza kwandika yego na oya hano. Biroroshye, uraza kuri data, ukaza kuri data validation, ugakanda hano, ugakanda data validation, ukaza kuri list. Ariko aho kugira ngo ukande hano, niba dukeneye yego na oya, ndandika yego nkeneye, nshyireho akitso, nandike oya, hanyuma nkande kuri OK, byagiyemo. Ni ukuvuga ngo niba nshaka ko binajya na hano hepfo, ndakanda, harabanza haze kano kamenyetso ko guteranya, ubundi manure gutya, na hano birimo. Ni ukuvuga ngo ngiye kugisubiza hano ni oya, hano ni yego.